Ese ku myaka yawe ufite 30 cyangwa iri munsi yayo, mbese uri umukobwa mwiza w'igishongore uri kwishimira ubukumi bwe, ariko bwacya mu gitondo ukisanga ufite imyaka ikabakaba mu 100, udashobora no kwigenza, wabyitwaramo gute? Uyu mwana w'umukobwa nibyo biri kumubaho. Ese ni gute umukobwa w'imyaka 31 yisanze ari umukecuru? Ati ngo byagenze gute? Ni umukobwa ukomoka mu gihugu cya South Africa. Ngo umunsi umwe uyu mukobwa wo muri Afurika y'Epfo bivugwa ko yahindutse umukecuru nyuma y'iminsi mike ubwo yamaraga ijoro rimwe n'umunyamahanga. Uyu mukobwa wo muri South Africa rero witwa Nondi, bivugwa ko afite imyaka 31 y'amavuko, ari kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga bikomeye bitewe n'uko ari kugenda asaza mu buryo butunguranye kandi abantu batari bazi. Nk'uko amakuru ari gukwirakwizwa, bivugwa ko Nondi yari azwiho gukunda ubuzima buhenze, gusohoka ndetse no kwidagadura mu buryo buhenze. Bivugwa ko Nondi n'inshuti ye bari muri resitora, maze umugabo w'umukire utwaye Lamborghini aba arasesekaye, maze yagura amacupa abiri ya champagne, abwira umuseriveri kuyatwarira abakobwa bari bari aho. Ubwo yari Nandi ndetse n'inshuti ye, ariko ngo uwo munyamahanga byagaragaraga ko yakunze Nandi, maze hagiye gutaha asaba umukozi wo muri resitora nimero za Nandi. Urabyumva, umusore yatashye yavugishije wa mukobwa kuko yari yamukunze, ari we uyu mureba. Ngo bapanze guhura, maze barararana muri hoteli y'inyenyeri eshanu. Andi makuru avuga ko uyu mugabo yavuye muri hoteli saa 9 z'ijoro, asize uyu mukobwa aryamye, maze asiga n'amafaranga angana n'amadolari 20,000. Ngo yahise atekereza ko wenda yaba yagiye kubera impamvu z'akazi. Nyuma y'icyumweru kimwe, bivuga ko ngo Nandi yatangiye kubona impinduka zidasanzwe ku isura ye, aho bavuga ko mu maso he hatangiye guhinduka no gusaza vuba. Mu gihe iyi nkuru yakwirakwizwaga ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi bavuze ko uko ameze byakomeje kuba bibi mu minsi mike, ku buryo yasaga n'umuntu ushaje cyane. Bivugwa ko kandi ko umuryango we uri kugerageza gushakisha uwo mugabo w'amayobera, ariko ngo nimero ye ya telefone ntiri kubasha kuboneka. Iyi nkuru yakwirakwijwe cyane kuri interinete, bituma abantu benshi bibaza niba ari ukuri cyangwa ari ibihuha, mu gihe abandi bakomeje kuyitangarira ndetse no kuyigiramo byinshi. Birababaje cyane ku mwana w'umukobwa nk'uyu ku myaka ye 31, ariko ari kugaragara nk'umukecuru w'imyaka ikabakaba mu 100 kubera byo byonyine. Benshi bavuga ko byatewe n'uriya mugabo bahuye bakaba barararanye, maze agasiga amadolari 20,000, bukeye akamubura. Imiryango ndetse n'inshuti bakomeje gushakisha amakuru y'uyu mugabo ngo barebe ko hari icyo byatanga. Ese iyi nkuru ni iki wayivugaho wowe?